abahangayikishwa n'inkuru y'abantu bakekwaho kurya inyama z'ipusi nibyo biri kuvugwa mu kagari ka Nyarufunzo, umurenge wa Mageragere, akarere ka Nyarugenge. Amakuru avuga ko bamwe mu bakekwaho kugira uruhare muri iki gikorwa bafashwe ndetse bakaba bafunzwe, mu gihe inzego zibishinzwe zikomeje gukora iperereza kugira ngo hamenyekane ukuri kwabyo. Abaturage bo muri aka gace bavuga ko iyi nkuru yabateye impungenge cyane cyane ku bijyanye n'imyitwarire n'umutekano w'abaturage. Ni umuhungu wafatiwe mu karere ka Kicukiro afite ipusi zirenze 2 zipfuye. Nyuma yo gufatwa atanga amakuru ko ari ibintu bamaranye igihe bakora, bakabikorera mu kagari ka Nyarugenge mu murenge wa Mageragere mu mudugudu wa Mayi. Kumugeza aho ngaho basanze uwo bafatanyaga ntawe uhari. Mu kumubura batwaye nyina kuko nawe ntiyigeze atanga amakuru ko iwe habagirwa amapusi kandi mu bihe binyuranye. Kandi abana ari abana biwe babikoraga bafatanyije n'uwo muhungu, kandi uwo muhungu avuga ko bazaga bakabibagira hariya. Ariko bamufotoye nyine abifashe yabiciye nta mutwe nta maguru apo bateka rero akirira abagore bakagura. David yose ni bari bazi ko ari inkwavu abahungu be bahiga. Ibyo bari bafatanye bibiri babikasura bafatiye muri Kicukiro. Ibyo bahize ibora bafatiye muri Kicukiro bamaze kwica bibiri. Kubanga byari bigifite nta mitwe yose. Ni ipusi se koko cyangwa n'ubundi bwoko bw'inyamaswa? Ipusi. Abishoreje komanda yazishoreje. Hano bimaze igihe kirekire. Babirya banjye nayibonaga barimo barabirya banabitogotesha babihekenya bishu. None se kuki utigeze umenyesha inzego kandi uriyo nawe uzizi kuri menyese? Wenda babahigi. Cyangwa ko ari inkwavu. Twabyumvisha gutyo. Ubuyobozi bwa Kicukiro bwo bube tugaragariza ko tutari bamwe babizi, urumva nyine ko bafite uko babimenye nabo. Ariko babimenye babasha gufata umwe muri bengo none ataza kubereka rero ingaho yabizanaga. Nashobwo babitangira ubuntu ngo bazizanaga bagateka, ariko bagatekana nyiri urugo ari abana bigeze byihebe bananiranye, bagateka bakabirya nabo ubwabo ngo ibindi ngo bakanagurisha. Ejo numvaga bavuga ngo bagiye kwerekana aho bagiye mu rugo kwereka aho bagurishaga, ariko ni kumwe umwana ashobora kuza akazajya azakemwerwa umugi mu rugo n'iki nta ruhare umubyeyi abifitemo, ariko byanze bikunze bikakugarukaho. Iri ribwa ry'ipusi ariko ngo bakurikije uburyo babibonaga ko hashobora kuba hashize igihe kirekire izi pusi ziribwa. Imbwa nizo babaga niraye babaga hano kwa Zamara imenya aribo bayiriye. Yaraniwe n'abakire bano ruguru ku muzungu bayihigiraga. Iriye kuko ntabwo yakabaye itaragaruka. Harimo n'abantu benshi bari inyama zabo bana. Barahari abo baba amahirwe yanjye nuko ntapfa kuryaga. Izi minsi ngewe nkurikije umuntu wajyagayo yaramaze ukwezi kari kugiye kurangira azamuka mu kagoroba kongera akamanuka, azamuka kongera akamanuka, kandi babaga bari no kokereza muri ibyo bicaho hirya. Mbi ntabwo byari bumenyekane birenze. Ariko n'utujangwe batubonye. Tujangwe se sizo pusi bamufotoranye nyine, babifotoranye uwo muhungu agahita bakamubaza abo bakorana, agahita aza akabereka abo bakorana aho bataha ahagera bakababura. Umubyeyi twaganiriye araduha ubuhamya bw'uko aho akomoka yigeze kubaho abantu bakarya imbwa batabizi. Hari uwayibagiye abantu bararya baranahaga, bamaze kurya avamo umwe abarakasa abona ahantu babagiye. None iyo mbwa arayizi, arangije nibwo yazamutse ati mwana umaze kuduha imbwa. Ati niyo nyine, ati se mwari mwajyaga mwumvaga ihene nyikuye hehe mbagaburira ingana kuriya. Bakuntu biyamira muduguda barabyumvisha, barahamagaye abanyamakuru barahageze. Yewe byabaye intambara, abanyamakuru barahagera ariko ntabwo bigeze bamufunga. Ntabwo ziko bavumbura izindi nyama ziribwa para. Izinga zarahenze wangu. Mpamvu nuko izinga zahenze. Inka zarahenze niyo mpamvu abantu basigaye barivumbura izindi nyama zo kwirira. Ngo n'amatungo arimo arashima Imana ngo inyama zarahenze barashima Imana. Ngo zirashima. Ihene n'inka ngo zirashima Imana kuko inyama zahenze. Kuvuga ngo rero nuko bavuga ngo nyine wowe ahubwo wowe waracikanywe
bavumbuye inyama, bavumbuye izindi nyama no kuvuga ngo amapusi aho ngaho baraziriye barimo baravuga inyama ni ubumara. Nkuru yongeye kuzamura impaka ku muco nyarwanda no ku myitwarire ikwiye kuranga umuryango nyarwanda. Mu muco nyarwanda ipusi yari isanzwe ifatwa nk'inyamaswa yo mu rugo, ikagira umwanya mu buzima bwa buri munsi, bityo kurya inyama zayo bikaba bifatwa na benshi nk'ibidasanzwe. Ku ruhande rw'amategeko, kurya inyama z'ipusi ubwabyo ntibihita bivuga ko umuntu yakoze icyaha. Icyakora niba mu kuyibona, kuyica cyangwa kuyirya habayeho kwica cyangwa kwangiza umutungo w'undi, ubujura, ubugome ku nyamaswa cyangwa ikindi cyaha giteganywa n'amategeko, uwabikoze ashobora kubibazwa. Ndimbarashimana Jean Pierre, Inda muri Radio TV, mu karere ka Nyarugenge, Murenge wa Mageragere.